ibyo ngomba kwibuka. Ese isenga ukuntu ubyirikore kujya babivuze kiriho ibyashimwe. Ukuri tujya gushaka kuremera ako kanya ariko ni bwo kubutire twahise mu kumva muri ibi. Reka mbwire icyo mbona si byiza. Biriya hari ibintu biza bibanziriza ibindi kandi akaba ari zo zica inzira. Inzira ikabone imodoka z'amapine zibanzirizwa na katerina y'ibyuma igacinziraho zitara. Ikiza kibanziriza gusohora ku cyiza kifuza ni ibintu bibiri ni amashimwe n'imihigo bibiri. Ese ubundi umuntu afite amashimwe akabwira umwana ngo ndayanditse kugeza ubu habe n'abantu ariko tuzatubagira. Nubwira gutya none zitagira gutya bizatuma n'iyi bigize tutabigira. Nzagushima kandi ngigutunga nzagushima nimara ngikugaba icyo musabye wamana ntukimvure nzagushima kandi nimara ngikugaba kibishaka biriya navuga ngo imana imaze kubikora ngo ana arasubira ngo agaruka imbere y'imana ngo ajye gushima aravugisha. Pawulo yarambitse aravuga ngo si icyo dufite tutahawe ngo ni iki jya bibaza iri jambo pasiteri. Iyo umuntu ari kuvuga ngo ukuboko kwanjye ngo ukuguru kwanjye rw'inginga ryanjye rw'amatwi yanjye rw'amaso yanjye njya nibaza ngo njyewe ko hajya wiyitirira amaso n'amaguru n'umutwe n'amaboko aho ukuboko ujye kuvuga ngo ni umuntu wose ni uwanjye habe n'ukuguru ujye kuvuga ngo umubiri ni umwana uriya muntu uzi kuvuga ngo amaboko yanjye n'amaguru yanjye n'amatwi yanjye ni ibi nindi kuba kuzuka ngo aya ni amaso yanjye n'amaguru ni ayanjye n'amaboko ni ayanjye azavugira ngo uyu si bideri uyu si we bideri aha uyu si we bideri oya bideri ari muri nje uzawiyitirira aya maboko n'aya maguru n'aya maso kuriya ni wamara kutitara kutitara akakubwira ese uyu ni nje byinde sida y'ijisho ryawe igituma ndavuga ngo biriya iravuga ngo iyo umuntu agiye gushima azavugishwa impamvu n'iki azamenya kuko akwiriye gushira akwiriye gushira akwiriye gukurwaho akwiriye kubura hakaboneka umuremyi wakoze hakaboneka undi utari we nicyo gituma bazi gushima imana yasaye yarashimye aravuga ngo mpamvu ndagushima ngo kuko uziya uziya cyane igisimba kimuhagaze imbere kikuhagaze imbere aravuga ngo uziya amaze gupfa ngo nabonye imana kandi aravuga ngo mbindukiye nirebye ngo mbona ubwiza bwayo butangaje ngo bituma nirebe ngo mbona gusa n'ikintu kibozo aravuga ngo ndayisaba ndayibwira ngo njyewe umuswa n'ikibori n'igisambu cya kiri ni gute ngo ngituka kuko ubuhanuzi n'amagambo yeje ngo asereke imana arayibwira ngo mpamvu emera gucisha itara ryawe ku rurimi mbashe kuvuga ngo ntabwo mwanditse impamvu zo nihagararaho utubwira ko hari icyucu kandi ukagira ngo hari icyo wihaye kandi ukagira ngo n'ibyo byakomotse iwawe oya bamu yarangiza aravuga ngo umuntu yibwira ko kuko hari icyo ari cyo ngo nibwo azaba ahindutse ubusa bw'igitare kandi umuntu ubona yibwira ko hari icyo amaze kumenya ngo azaba ari gutangira gusa kugira ngo yige ntacyo impamvu ni bibiri inashaka ko hatara abasore haba bima kugira ngo twishime tudasigaze akamaro biriya iravuga ngo umunsi umwe dawidi ngo anezerwe imana ni mu gitabo cy'abantu uraza kubisanga no muri zaburi ya mirongo inani n'icyenda dawidi ngo yibuke imirimo y'imana ikomeye dawidi ngo aratangara dawidi ngo yifite imana izina aravuga ngo mpande witeka nzakubakira inzu yihutaga amazu yacu tuba kuba muri shitingi nzakubakira inzu y'inyerezero kigira kabiri arayisingiza aravuga ngo ngo ibyishimizo mu rutare amahanga ngo bizabyitwa izina ry'imana ariko aravuga ngo nta yindi mpande ihwanye nawe nta kindi ngo yihwanye nawe
imana biraneze gutangira kumuburaki iyo umuntu azi gushima uzushira uzuvugisha ana yari kwavuga ngo mana ndagushima ko mpaye abantu icumi yahawe umuhungu umwe impamvu ni iki ukurwaho isuzumiro yarangiye kubaho na Samweli akaza abona kunejesha umutima we kuko umushyiro bwirwa n'abahungu icumi akaza avuga ngo hari ingumba yabyaye ngo abahungu icumi akaza avuga ngo abantu bose bateye n'abashinyaguzi ngo barakenera ngo ngo n'intwaro zabo zibuza mungu aravuga ngo twebwe mwabubaha imana ngo dusimba muri kishima no kugira neza kw'imirimo y'imana ashimira imana ya israel aravuga ngo nicyo gituma icyo rasa vubite ariko uwiteka imana yawe imana ngo bari kubwira Dawidi amagambo ngo akazasenga akapfa ngo njyewe umeze nk'intumbi y'imbwa Dawidi y'amagambo ukomeye bibiri zitwa ngo ntawe umugabo wanejeje imana imana ngo ugira ngo urakare utazivuga ngo mbonye umuntu uteye nk'uko umutima w'imana ushaka bebeza yiyigutagura benshi muri mwe babaye ku ihene zona iziteje gutonda igateje ubwoba ntabwo nareka iramubwira ngo ndahiye kwirakwaje umwami ngo ntazatungura Dawidi oya kandi n'intebe y'umwami izahabwa ingane no kuko iminsi y'izuba ku ijuru haleluya haleluya aca bugufi aratangara impamvu tutaza gushima neza tukihagararaho tuza kugira ngo hari contribution mana yazanye bimwe data ajyanana na mama nabo barakontiribiwa ngo buce batanga mitirivari bararima ibi ngibi turabafatanya ibikorwa ukaza no kumwihagarara wewe wakontiribiwa kugira ngo imana yuzuze ubwami bw'imana kuri wowe bahagarare imana yacu irakomeye imana yacu irakomeye ntukaze mu kirwa kuko ushima imana uzuza nk'uri mu ishyamba wenyine tukakureba ibikuzungurutse ibi ibi ni inzobe zari dufite intege mwajya gutanga no gukora ibyiza imana ashyize ku mutima mukaza kureba ko bazungurutse bose baravuga oya bibiri iravuga ngo umunsi umwe israel duhura n'inkoni y'ibyaha byabayeho bitari mu gihe cya Dawidi ngo bituma imana ikora amagambo abiri ijambo rya mbere iravuga ngo reka isanduka ry'imana icyubahiro cy'imana ngo gikurwemo israel kigende barare nta mana birirwe nta mana nk'uko uko biza bimera bene neza bari baracumuye cyane amaze ngo imana iragenda biremera biranyagwa ariko muri iyo objective hakaba hari n'ubwo no kuja guhana ibigirwamana by'abanyamahanga ngo bari bararirimbye cyane umunsi ngo saa makumyabiri na tanu ngo basingize imana ziba ngo barakora imana z'iwabo zanesheje imana yo mu ijuru birababa iravuga ngo reka nzi imana kiri mu isaha utagaje nemera ko banyaga ngo baje kundanganya n'imana z'iwabo amaze ngo baragenda ikakujya kuko imasa baraje mu rugo inyuma saje iwabo bakiranganye na dagoni ngo buce bibiri nzitwa ngo basanga dagoni ya mugihe yo gahari imana y'isiraheli icyubahiro ngo barasubira bararegura barayishimira barakamuhangana umusore murarame n'indi mana y'isiraheli dagoni na cyo kitabararanye ngo buje guca mu gitondo ngo basanga yavuye yunamye ku gitabo cyane kandi ngo yatagara umuhana wose ngo basanga warwaye ibishyute ibibyimba ngo bive amashyira kandi bigari cyane ngo barakangurira twikure muri yashyizeho biture ngo abayise kuma ibyo biza aho bigaza aho ni ahantu hari hararirimbo indirimbo zo gushima ibigirwamana igihe kera cy'isiraheli imana zaga yemera ko bakwicwa igihe cy'aba samusoni igihe cy'aba beriya bakarebuka bakavuga ko yamana n'intwari zayo zakozwe ntuzaze ubabwira umuntu w'imana nabi igitabo kiravuga ngo umwana ushobora kwemera ko ufite umuntu w'imana ariko kugira ngo utazabishyira uwo akubise umuntu w'imana wese ngo uyobore umwana muzamara ikabivuga ni itegeko iyo ni purezida kugira ngo utazajya kugamba izina ry'imana ngo uvuge ngo kaka akorewe
muntu namugize imana nziza yemera kuboshya mu rugo rw'imigambi yawe ariko rwiyokora gato imana utayivuna ngo kugira ngo ukanwa kandi no kubanza kudetekta gupima kumenya ubuto bw'imbaraga zawe sisita dukunda amata cyane nabonye umuntu amata yanyuze mu kiraro nkanywa amata arayobora turaseka turuzi niba imana itakoze wakora iki nabonye abanyabwenge n'izindi bakagira imana bakore rwari za misozi bizi ntibari nyinshi bafite amakuru menshi nabonye abandi bagabo bazi kurera bakareba abantu b'abandi ariko kubera ingufu mu runaka abana babo bakabananije bagata agaciro wewe uzura kwakushima imana no kwitwira kwa rikomvisho kugira ngo ugaruke ku kwezi ndakurahe kwitwa imana nubwo wabuze imbaraga zawe zose hatabaye no kontribusiyo y'imana habe n'ubwo wugira amafaranga kimubera habe n'ubwo wuteka kimubiryoherwa iyo tugiye gushima biza bikora imana ku mutima ariko ndagira ngo tubihindure none dukwiye kuza dushima mbere y'ibikorwa tugiye gutanga apana kuvuga ngo dukoresha ibinyitse abana bo muri karitsiye oya tugomba kuba bishima mbere mana ndagushima kuko ni ubushomeri ndifuza urugendo rwo gutanga akazi kubera ubushomeri n'iki gikorwa ushishijemo amana nzanye ituro ringana gutya ryo kuvugiraho amagambo ko kuri mana ishobora gusa mana ndagushima iguhaye imbaraga zo gutuma ugaruka kwishima yasohoje igikorwa niba ucyeke tukabika ishimwe ryo kuvuga ngo nzayishima yakoze nuko utayizera nuko utayiririra ngo ntabwo uri konfidenti y'imirimo yacu ni ukuvuga ngo ndetse bishobora kutatwara kuko ntitwizera ntibaje gutanga amafaranga kibanza ibyiza ngahomba reka mbanze ndetse ntabwo imana ihuye neza oya ntabwo ari sisiteme y'imana oya n'imbere katekera imbaraga zigukiriza no gushima no guhinda bibiliya 23 zaburi iravuga ngo dawidi arahinda mabwira imana ngo urumunge rwanjye sinzake imikino ibi umukeno wo kurengana n'umukeno w'umukene aramubwira ngo uzujyane iruhande rw'amaso adasu ngo umugisha utarwanirwa amazi atuje kandi aya majyi maturifu ubugingo bwanjye uzuge n'umwongera imbaraga igitabo cy'umugenzi kirangwa ngo nicyo gituma umwanzi satani maze agerageza kuzimangatanya ngo ni ugukekekesha imbaraga z'abizere ntabwo zisiba wari uko agerageza kuzizimya ngo akaba ariko abantu bagerageza kwaka imbaraga nyinshi ngo satani akabona ikibazo cyo kuvuga ngo wese niba uteka ibi bintu bitazima umugenzi uzi uvuga ngo rimwe umubwiye kureba satani ngo abana nawe inyuma y'inkike hariho umutege cyangwa umurimo w'ubujo bw'imana uwo uhagaze aho ubaza yicaramo n'amavuta ngo agaca mu mutege agahingukira ngo mu mitima y'abantu ubwo ngo ni umurimo w'ubujo bw'imana usubiza abantu imbaraga satana atazanira gukora ariko ngo iki kintu gisa nk'intambara ndagira ngo nkubwire iki kintu iyo uzi ubona ko ari igishaka kuri wowe bikubuza gushima si igishaka ni amashimwe reka mubwire imbaraga zo gutuma inenge y'ibyo uzi utekereza ko arizo guhana ni ukunyurwa n'iyo miremere uzi ukareba ku mwana na nama yahaye imyenda nabi uzafata umupango wa hasi mu macombe ubu hasi neza ahantu ufate ibitabo bakome habe hafi ahantu babaza batangaje no pase sinzi impamvu udashobora kuba ari imirimo y'imana turashaka iki
kandi ntabwo ubasha. Ariko mama azina maso batimutse bise umuvugo mushira batu
imitwaro ngo nicyo gituma dusigaye bigenda se abantu bamenye uru rwanda ko ni imwe kirisito ufite ni imwe tudashinge kudapfana ubwaruke bw'icyo mbagaciro mu mutima wacu bubwire usore rwose mu bugenzi bwacu kugira ngo abantu bamenye icyo uri cyo bityo bituma kwirinda ngo abantu banabwiye ya mbere ni wese wamunabureze kuko bifuza kigeri abo gushima umunsi umwe umugabo umwe byashoboje kuko mu gihe cyo kujyaho byarabonye avuga ko bicara se ariko byashoboka se njyega se bamubwiraga mutoya bamubwira ngo njyega guca amahera bashize ni n'andi akabashwa kujya kujyana kuko zagasabye ariko wakwiga ntacyo bazanye imana yacu ishimwe ntushike imuhira ishimwe umunsi kubana yabwiye bose ijoro muri iyo gushima ijoro muri iyo gushima ndetse mbabwira akantu gukora umushyitsi imana igira ngo bose mubwire abantu ngo ijoro muri iyo gushima ngo bafate umwana w'umuryango wawe uhagera mu byo bavana ngo bakore pasi bigaragaza ngo byaracuruza ngo nibona ngo bagusige kumva mu gihe cy'amaso yawe nawe mushiki wawe ufata amaraso y'ijambo ni mwizere bya resi kose ngo aratambuka ngo aribyo byitwa ngo rukura basaka ngo nimunyure ko ubona acunguye atashwe mu batwara bityo bituma ijambo n'amakuba beza bagomba kubica ntabwo kuri wowe basa mu gahanga kuri wowe basa yanditswe aho babona bacunguwe ntabwo batwara basohoka ntabwo bacunguwe abana babo bafite ibiciro ntacyo bakwiye gukorwa umwanzi ngo ntacyo abyuma arasanga kuba ntihanditseho ngo basa bivuga ngo kuraba ni mu gahanga hawe n'ubwonko nawe witwaza ngo turakubashe abandi barakubeshe kurasa neza abandi barakubeshe ngo ni wowe ugezweho biri kuri mu ntega barakubeshe barakubeshe byakomeze ugaruka mu mpande usimbuke n'abandi uri munini uri mwiza kuko hari uko usimbuka uri mwiza mwiza yose kuko hari uko usimbukira umunezero w'ifaranga ufite icyo gishinzwe n'ibindi byo abakoresha mu kintu kuko n'umeze gutya ngo urasa nk'umuviya ibi barakomeye kiza reka mpamvu ufite n'imana